nyuma y'ibitero karundura by'imizairo byagabwe kuri Kyiv. Noneho rero ikikurikiye cyari iki ni ukuba yuko ingabo za Ukraine nazo zihimuye zikavuga ziti abagabo bari bukugerageza kongera kutugabaho ibitero muri Kyiv. Reka noneho natwe tubereke yuko tuzi kurasa yewe bakufasha ikintu cyitwa imizinga yabo ya Tom Shadow. Noneho Tom Shadow bamaze kuyifata nta kindi kintu bakoze, imwe igera kuri itanu bayirebesheje mu mujyi wa Crimea. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV na Very Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse mukaba muniteguye ko tujyana muri aya makuru atari ivumbi. Ntuve kuri paparazzi hagume, noneho ubundi twijyanire mu makuru nsanzwe mbageza mu munsi ku wundi. Ni ka kazi kenshi dukora kandi namwe mukatwizera mukabyumva. Uwiteka nakomeza abahezagire, nanjye ndahari gukomeza nkugezaho icyitwa makuru nk'uko ngenda nyabona, niko ngerageza kugenda nyabazanira. Niba uri kwerekeza i Musanze, uri kuva mu ntara zitandukanye z'u Rwanda, wibuke uce hano neza neza muri Musanze. Hariho alimentation muri gare neza neza, hariho alimentation yitwa La Victoire. Nta handi hantu iri uretse ko uyisanga muri gare ya Musanze. Hanyure noneho ubundi uhahe. Numara guhaha urapfunyikirwa neza neza neza, bagupfunyikire neza, baguhe na take away, bakubwire bateye neza uzagende kandi uzagaruka amahoro. Twihute cyane, wabyumvise niba uri kwerekeza Musanze ubwo uhace muri gare. Ni kwa Jean Claude umutipe wacu, ndetse tubana kenshi mu makuru. Reka twihute cyane twinshi mu makuru. Nyuma y'ibitero karundura by'imizairo byagabwe kuri Kyiv. Noneho rero ikikurikiye cyari iki ni ukuba yuko ingabo za Ukraine nazo zihimuye zikavuga ziti abagabo bari bukugerageza kongera kutugabaho ibitero muri Kyiv. Reka noneho natwe tubereke yuko tuzi kurasa yewe bakufasha ikintu cyitwa imizinga yabo ya Tom Shadow. Noneho Tom Shadow bamaze kuyifata nta kindi kintu bakoze, imwe igera kuri itanu bayirebesheje mu mujyi wa Crimea, iyindi ine bayirebesha mu mujyi wa Buryansk. Hano mu mujyi wa Buryansk uyisanga iyo ngiyo ruguru uvuye muri Kharkiv. Niho rero uhita ubona iyi mijyi nkubwiye. Hanyuma Crimea yo rwose muzahiri ni hano mu nyanja ya Black Sea niho iri. Reka rero nkubwire ukuntu bigenze nyuma yo gukubita iyi mizinga. Bakubise imizinga ine mu mujyi wa Buryansk, irakubise rwose iranasenya. Murabizi ko ejo bundi nababwiraga amakuru yuko meya wa Belgorode ahora ataka avuga yuko Uburusiya bwatinze kuzana air defense system ku mupaka wa Ukraine, ndetse bakaba babizi neza yuko ibitero bikunda kugabwa kuri iyi mijyi Buryansk ndetse na Belgorode biba ari byinshi. Hano rero rwose Ukraine yirekuriye y'imizinga igwa rwose nta n'imbogamizi zihari. Bakubise hano muri Buryansk imizinga ine, yewe iyo suko yakabaye irakomerekeje kandi rwose bikomeye cyane. Umwe ubashije kugwa ku mazu y'apartment ane. Noneho ubundi kubera ko uyu mujyi ukuntu umeze hari amazu menshi yegeranye cyane nka Belgorode, ni ukuvuga ngo umuzinga umwe uhise ukubita neza ushwanyaguza naye ukubita amazu ane yose ahita yirunda hasi. Hano utaza kunyumva nabi nkubwiye Buryansk, abantu bivugwa ko bakomerekeyemo hano muri zino nyubako barakabakaba 38.
ni ibisasu byoherejwe na Ukraine biturutse neza neza hano muri Kyiv bahita babyohereza muri Bryansk muri uwo mujyi kugeza ubu rero n'amarira n'imiborogo byuzuye cyane muri uyu mujyi wa Bryansk nyuma y'uko Ukraine nayo yari imaze kugabwaho ibitero mu mujyi wa Kyiv noneho ntangira ngo iravuga iti natwe reka tubasubize batagira ngo nibo bafite iyi mizinga gusa bahita bohereza mu mujyi wa Bryansk nyuma yaho nibwo bahise bafata noneho kumbarutso bahita bohereza muri Crimea rero ho twari dusanzwe tumenyereye ko bohereza yo drone ariko noneho bakoze ikintu cyitwa target baravuga bati reka twohereze yo Tom Shadow reka twohereze izi Tom Shadow noneho ubundi zigende zidukorere akazi nubwa mbere abanya Ukraine bakoresheje uyu muzinga bawohereza muri Crimea bajyaga bakugerageza kohereza drone ziriho imizinga ikajya gukubita igashwanyaguza muri Crimea ariko ubu Tom Shadow bakoresheje barikoresheje imbunda zabo bafite niho rwose babashije kuzokohereza muri Crimea ikintu kimwe gusa kihabaye iyi mizinga ikubise amato asanzwe nyumve neza utaza kugira ngo nayo abarusiya y'intambara ikubise imizinga ikubise amato asanzwe bigaragara ko ari amato ashobora kuba akora yenda transport cyangwa se kuba ajyana ibintu mu bindi bihugu cyangwa se abijyana Moscow birashoboka nta wamenya gusa uko byagaragaraga aya mato akubiswa ari atatu hanyuma uyu muzinga wa gatatu ugwa mu mujyi neza neza hafi na rompwe iri muri uyu mujyi wa Crimea niho ubashije kugwa uhita ugwa ku modoka ebyiri abari bazirimo bombi abo barapfuye ntabwo basigaye umva rero nibyo ngibyo Ukraine bashije gukora mu mugoroba rwose wo ku cyumweru nibwo bavuze bati reka tubanze natwe tubereke yuko natwe dushobora rwose kubariza kumarira kandi ibitero bya Kyiv byo byari byabaye ahagana mu masaha 8 mu masaha 7 gutyo nibwo byabaye noneho nabo babonye butangiye kwira ku masaha y'iwabo baravuga bati noneho natwe ubu ngubu baba baginga dushobora guhita tubagabaho ibitero bimwe bikakaye cyane niko rero birangiye ni nako byatangiye Crimea bari mu marira abantu bapfushije abantu babo bari mu modoka ebyiri ndetse n'amato yitwarira abagenzi yarari hano mu kazi kabo rwose nayo barayakubita barayashwanyaguza kugeza ubu twamenyereye ko umuvugizi w'Uburusiya kenshi bamukubisa hababaza ntabwo ajya akunda kuvayo ngo avuge reka mbega kwari nko kwishyurana bitewe n'ibitero muri Kyiv bari bamaze kubohereza na Ukraine iravuga iti nanjye reka nihimurire kuri Bryansk noneho nanihimurire no muri Crimea ngayo rero nayo ngaho niyo nari nkuzaniye gusa tuba duhari turi update ku makuru tuba turi nayo Uwiteka akomeza guheza agire muvandimwe avuga ko ngo bashaka gukira impunzi nta mpunzi bacyuye reka bivugira aha ngaha ko nta mpunzi bacyuye impunzi kuvuga ko impunzi tuzi ni barafinde barafinde n'umudamu we nibo bavuga ko batashye kandi bakavuga ko batashye muri za condition nyinshi reka rero twihuse cyane tudatinze twongere tugaruke kuri izi breaking news ni amakuru ariko nanone amaze igihe kirekire acicikana ku mbuga nkoranyambaga byose bikozwe n'umusaza usazanye ubusa rukokoma uyu bamuhaye akazi na karukoko ni nako turakomeza kugenda natwe ubwacu twifashisha muri iyi nkuru yacu twagira mu ngu ariyasi rukokoma rero uyu mugabo yongeye noneho guhabwa igisubizo cyihariye na Tito Rutaremara aho yamubwiye ko nawe mu gihe cya vuba hangaha azisanga i Kigali tugiye kubikomozaho muri iyi nkuru yacu nongeye kuguha ikazi rero anakwibutsa ko byoroshye cyane